kubantu bamwe kureba pornography cyangwa se nyine by'abantu benshi bita amashusho y'ubusambanyi n'uburyo bwo kugaragaza ibyifuzo byabo ku ngingo cyanye ndishimisha mubiri mu gihe abandi bo babifata nk'ikibazo gikomeye ndetse yewe bakakita icyaha gishobora kuzajyana benshi mu muriro utazima. Aya mashusho y'ibikorwa byishimisha mubiri cyangwa se nyine pornography inyandiko nyinshi zigaragaza ko bwaza atari mbi ndetse yewe nta naho bigaragara ko bitemewe kuyareba mu buryo bw'amategeko, ariko nyine ubushakashatsi bwinshi butandukanye bwagiye bugaragaza ko aya mashusho ashobora kugira inyungu zitandukanye ndetse n'ingaruka zitandukanye bitewe n'umuntu, nkuko nyine ubwo bushakashatsi bugenda bubigaragaza. Ubundi twakwibaza tute se pornography cyangwa se nyine aya mashusho y'ibikorwa bijyanye n'ishimisha mubiri n'iki? Pornography ni ibintu bigoye gusobanura neza kuko ibisobanura byayo biba bitandukanye bitewe nyine n'abantu batandukanye n'ubundi. Akenshi rero bisobanura amashusho cyangwa se inyandiko zigamije kugaragaza ibikorwa by'imibonano mpuzabitsina. Kubera rero iterambere ry'ikoranabuhanga, ubu ngubu pornography iboneka ku buryo bwihuse kandi bworoshye. Nubwo bimeze gutya ariko abantu benshi bagiye bagaragaza ko kureba no mashusho cyangwa se nyina no mafoto ari inyungu nyinshi bigenda bibagirira bitewe rero n'ubwo buryo abantu bafata pornography. Hari abagiye bagaragaza ko hari ibyaya mashusho abafasha, bavuze ko kureba no mashusho bibongerera ubumenyi ku byerekeye imibonano mpuzabitsina. Anavuga ko kandi bibafasha cyane kugira imitekerereze myiza ku bijyanye n'icyo gikorwa ndetse yewe bikabafasha no kumenya cyangwa se nyine gusobanukirwa imibiri yabo bitabagoye cyane. Abashakanye kandi burya ngo bashobora no kubona inyungu zitandukanye binyuze mu kureba no mashusho ajyanye n'iby'imibonano pornography. Ibingibi ngiye bombe babifata kimwe, mbese ntacyo bibatwaye ngo bishobora kubagirira akamaro mu mibanire yabo. Hari n'ubundi bushakashatsi bwagiye bugaragaza ko igihe babirebana bishobora gutuma bakirana umubano mwiza utangaje. Gusa nubwo hari ibyo byiza benshi bagiye batangaza, burya hari n'ingaruka zishobora kubaho. Kureba no mashusho cyangwa se nyine pornography ishobora gutuma abantu bagira imyumvire idahwitse ku bijyanye n'imyitwarire ijyanye no guhuza ibitsina cyangwa se nyine ishimisha mubiri mu buryo ubwo ari bwo bwose. Abantu bataramenya neza ibyerekeye imibanire cyangwa se nyine bataragira imibanire yihariye, mbese bafite abo babana mu buryo bujyanye n'ino ngingo, bashobora kugira ingaruka ku miterere y'ubuzima bwabo binyuze mu kuba bashobora kuba batangira mu kwishora mu bikorwa by'ubusambanyi, bikaba byabakurizamo kugira uburwayi butandukanye bwandurira mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se nyine mu bundi buryo. Kandi nyine burya ngo igihe umuntu abihugiramo cyane bishobora kumubera ububata bukomeye, bigahora nyine bimeze nk'aho ari ibiryo bye bimutunga, bigatangira rero kumubangamira mu buzima bwe bwa buri munsi nk'akazi, kwiga ndetse no mu mibanire. Burya rero hari ibimenyetso bishobora kukwereka ko kureba no mashusho cyangwa se nyine pornography yaba yatangiye guteza ingorane mu mubano cyangwa se nyine mu buzima bwawe. Hari ibimenyetso bishobora kugaragaza ko gukoresha pornography cyangwa se kureba no mashusho byatangiye kubangamira umubano, harimo nko kwima uwo mwashakanye ibihe cyangwa se umwanya wo kuganira ndetse no kugirana ibihe byiza. Harimo kandi gukoresha umwanya munini ureba no mashusho cyangwa se no mafoto ari byo nyine pornography cyangwa se nyine kubihisha, mbese ukaba wabireba wihisha. Ibi ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Hazamo kandi kwiheza mu byo mu rugo cyangwa se nyine ku kazi kubera kwirebera no mashusho, ugasanga watangiye kwica akazi cyangwa se nyine n'inshingano zo mu rugo zatangiye kukunanira. Gusa ndakwibutsa ko igihe uhuye n'ibibazo kubera ibi bikorwa cyangwa se nyine kureba no mashusho pornography, kuganira n'umufasha wawe cyangwa se nyine gushaka umufasha mu by'ubuzima bwo mu mutwe, mbese umujyanama, bishobora kugufasha cyane gusubira ku murongo ibintu bikarushaho kuba byamera neza. Ndibogara ku musozo, nubwo kureba no mashusho y'ibikorwa byishimisha mubiri cyangwa se nyine pornography bwabyo bitavugwaho rumwe, ni ingenzi cyane gutekereza ku ngaruka bigira ku mubano wawe cyangwa se nyine ku buzima muri rusange.
ubujyanama rero bushobora kugufasha gusobanukirwa neza uko ibibazo byatewe n'ibi bikorwa bishobora gushakirwa umuti cyangwa se nyine ibisubizo byiza kandi birambye. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life, nimugishe tugaruka ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'ibindi bikorwa bijyanye n'ishimisha mubiri sexual health. Ibo wagikunze kura like, kura subscribe kandi kugira ngo tujye tubana buri munsi. Mbese ibyo dushyizeho ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ufite igitekerezo, inyunganizi, ikibazo ndetse n'ikindi icyo ari cyo cyose wadutangariza, twandikire muri comment. Ndakwibutsa ko ubaye ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se nyine imibanire, ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze, wanaduhamagara tuzagufasha. Hanyuma njye wakusanyirije ibindi bi kandi wanabibagezagaho. Ndi Muhire Psychologist, naho utamukindi kiganiro.